igisubizo ku buzima bwacu cyabonetse. Ivuriro inshuti y'ubuzima. Ku bagabo barangiza vuba bikabije, abatagira ubushake mu gihe cyo gutera akabariro, igisubizo ni kimwe. Ni ivuriro inshuti y'ubuzima. Abagore batagira amavangingo, abatagira ubushake, abagore batarangiza, bose barakira kandi burundu. Ni ivuriro inshuti y'ubuzima. Muri iri vuriro kandi turaguha igisubizo kirambye ku bantu bikinishije ndetse ugatandukana burundu n'ingaruka zabyo. Tubavura kandi infection zifata mu myanya y'ibanga ku bagabo n'abagore. Hari ubuvuzi bwa aromatherapy ifasha abarwayi umutwe udakira n'indwara z'ubuhumekero. Tukagira kandi sauna na massage ifasha abarwayi imitsi na rubagimpande. Kuri wowe kandi wazonzwe na amibe, indwara z'inyama zo mu nda, mwese mutugane tubafashe. Ku bagore bafite ikibazo cyo kuva ntibakame, turabafasha mugakira burundu. Tubavura kandi amarozi y'ubwoko bwose, yaba amategano, amatamikano, amahuherano n'ayandi. Ufite ikibazo cyo mu myororokere, ubuhumekero, inyama zo mu nda, imitsi, uruhu n'izindi ndwara, igisubizo ni kimwe. Ni ivuriro inshuti y'ubuzima. Mu ivuriro inshuti y'ubuzima tubavura twifashishije ibimera. Ku bari mu ntara dushobora kubagezaho imiti mu buryo bwizewe. Duhamagare kuri telefone 0788 45 02 45. Ushobora no kutwandikira kuri WhatsApp kuri iyi nimero. Waduhamagara kandi kuri 0738 50 61 94. Hitamo kurengera ubuzima bwawe, ugana ivuriro inshuti y'ubuzima. Yes, reka dukomeze rero sasa. Nyuma yo kubarangira ahantu mushobora kwivuriza abantu bafite ibibazo bigiye bitandukanye nkuko babivuze hariya, mureke dukomeze na filime yacu. Ubu turatangiye. Bimeze bite? Filime bayise ngwiki King's Daughter, cyangwa se umukobwa w'umwami. No kubera iki? Uraje usobanukirwe. Erega na filime mbi nabaha, ntabwo naba filime mbi. Aracyari na Savimbi rero nkuko bisanzwe ugiye ukabagezaho. Bantu mushaka kwamamaza ibintu biroroshye. Evergrande Pictures abangaba nabateguye. Wewe niba ushaka kwamamaza, hamagara nimero ngiye kubabwira. BME Entertainment abangaba n'abandi bagize mu ruhare. Wewe niba ushaka kwamamaza, hamagara 0788 ubundi tuhatwike. Nuko gahunda zestaye barakwereka no dutangiye gute filime yacu. Mbere yo kukwereka abagiye babigiramo ari kugira ngo no filime ikugereho, Pierce Brosnan ni umukinnyi w'imena muramuzi, yagiye bakinira filime nka za James Bond na The Day n'izindi. Wa James Bond wa zamani n'uwo nguwo. Ati kera habaye umukobwa mwiza cyane wari uri gukura, ariko ngo aragenda kurira ahantu mu kigo cy'ababikira hafi y'inyanja. Marie Joseph we! Her very existence was a secret. Gusa kubaho kuwa mwana byari ibanga, kubera ko yari umukobwa w'umwami. Yaragiye kurira mu kigo cy'ababikira, ariko ari umukobwa w'umwami. Gusa buri uko yakundaga, uko yakuraga, yagendaga ashaka kujya mu mazi. Niho hantu mu mazi yibiraga kumva, niho hantu heza ho gucumbika ukihisha isi. Wa mukobwa we rero, biragaragara ko ibihano byose nagiye ngo nta kintu bigutwaye. Urabona mbere na mbere nakwatse igicurangisho cyawe ntibyakubabaza. Wa mukobwa ngo wanisha ibintu byose ntibyakubabaza. Urano muhamagaro wa Satani oya rwose. Abyss bari ni Abbott ni umuntu ubukuriye ikigo. Abyss bari umugore. Ati ntabwo biriya bintu ari umuhamagaro wa Satani, ni ugukunda ibidukikije natire. Ati ku rundi ruhande umwami Louis wa 14 w'Ubufaransa ise uriya mwana dutangiranye, icyo gihe ngo yaravuye mu ntambara yamuhenze cyane, yamaze imyaka myinshi ariko atahukana intsinzi. Ingabo zacu zagaragaje umurava n'ubutwari ku rugamba, dore umwami n'icyubahiro kuri njyewe. Akira ngaho kivuga ijambo wese azahita arasa umwami.
umwami ntabwo akunzwe. Still had enemies. Gusa Ubufaransa nubwo umwami yari amaze gutsinda urugamba bwari bugifite abanzi. Sun King. Umwami rero nk'umwami w'izuba, izuba rimurikira rubanda, yahise atangira kubona ko afite ikibazo cy'uko azapfa. Yifuzaga kubaho iteka. Nuko baramurashe ariko ni ibisanzwe. Harya nababwiraga ikisha hari umuntu ndogoye umwami baramurashe ariko ntabwo ari ibintu byatari. Iyo yegeze iburyo gatoya yari guhita apima umutima wawe. Ubufaransa buramutse buguhombye byaba ari icyorezo. Nta muntu wagira irungu nkanjye, ariko hari uburyo bushoboka. Hari iperereza arimo ndakora muri ino minsi. Ati ari urugingo rumwe mu mubiri w'ikinyamaswa kiba mu ntuza, kiba mu nyanja. Umva icyo mvuga ni ubudapfa. Dufashe icyo kinyamaswa, iyo nyamaswa ushobora kubaho iteka. Ubwo mwami rero w'izuba yahise afata abantu babohereza mu nyanja ngo bajye gushaka umujyi wa Atlantis wabuze, bazane Madamu Samaki, kubera ko Madamu Samaki niyo yari ihuriro, niyo yari ifite urufunguzo rwo kubaho ubudapfa ku mwami. Icyo gihe nta kindi bafashe kapiteni wa mbere wizewe bemera bamwohereza mu nyanja. Agomba kujya gushaka iki? Iyo Madamu Samaki. Madamu Samaki rero ngo zikaba zari zifite umujyi, hari umujyi wabuze. Ujya umva avuga ngo hari isi ya kera habayeho ubwami bukomeye bwitwaga Atlantis, nyuma buza ngo kuridukira mu nyanja burabura. Iyo ni inkuru mujya mwumva. Wangu yarego ko niho nimba wizera ibyo bitizerwa twahageze. Mwitegure muzana ibiturika. Tangira gutegura mumanura incunduro nakuno murase umuhengeri ni mwinshi. Barohereza ibiturika no mu mazi biraturika. Mukurure muzamure nukurasa ku buryo ibintu bihita bihungira hakuno bigahita bigwa mu ncundura. Bagombe bafate Madamu Samaki. Icyo gihe koko hari icyo bafashe bibiri, ndetse buri rushundura hari icyo rwafashe. Hari icyo umva tugiye gupfa twese wa mujinga we. Dukeneye ikigore gusa, ikigabo mu kiyorera mu gisubiza mu nyanja. Bararekura, bakeneye ikigore. Madamu Samaki kuko yarafashwe. Captain Yves de la Croix icyo gihe nta kindi yahise yohereza muri Versailles ubutumwa. Yohereje intumwa z'ibwami zijyana ubutumwa, bamwise Yves Captain. Umwami nawe ni Louis wa 14 n'umukobwa dutangiranye bise Marie Joseph. Marie Savimbi urana wo. Ubwami bwa de la Croix, Yves de la Croix, burimo buragaruka kandi bakuzaniye imari. Urabona rero tugiye kugera mu gihe cy'ubwira kabiri, kandi ni ibintu igitabo gisobanura neza ko icyo kinyamaswa tugomba kugitamba tukakica ku gihe izuba ryegeranye n'ukwezi. Ni umunsi w'ubwira kabiri, ntabwo biba byegeranye, ahubwo ukwezi kwitambika imbere y'izuba hakaba ubwira kabiri. Ese ibyo bintu mwizeye ko byakora? Dr. wanjye ntabwo ashobora kwangiza izina rye ngo nzane mu bintu by'ubugoryi azi ko bitakora. Reka tubyizere. Umwami icyo gihe, umwami Louis wa 14 yabaga atuye Versailles i Paris. Hari igihe cyageze abami barahimuka. The king's closest minister had serious doubts about the doctor's plan for the mermaid. Ariko nanone ngo umujyanama mu by'umwuka padiri wangaye bwami King's daughter yarashidikanyaga cyane. Celebration of the coming solar eclipse. Akabona ko iyo nama ya docteur atari inama nziza. Nubwo rero kugira ngo baserebure ubwira kabiri, ngo umwami yahise atumaho umukobwa we ko yaza akabisereburira aho ngaho. Ikigaragara bisi yari yishimiye ko uyu mukobwa yamuvira mu kigo pe. Nicyo gihe ati icyo gihe nta cyakurikiyeho umwami yahise yohereza nanone Padiri Lachaise kugira ngo ajye n'amazina y'Abafaransa.
France we atesereza padiri Lacheze kugira ngo ajye kumuzanira umukobwa. Ese uyu mukobwa ko twumvise ngo yari afite impano y'umuziki nta mana asigaraye. Akiri umwana impano yari ayifite pe. I need to know whether her talents might be welcomed. Ndibaza niba impano ye byiburi bwami bashobora kuyakira bakavuga ati uyu muntu koko afite impano. Umwana w'umukobwa rero waha nta kintu kimwe azi gukora ati ntacyo. Uriya mwana arafite impano ari muto ariko sigaye yumva amajwi ya Satani. Niko bajya bavuga. You are leaving us, Marie Joseph. Marie Joseph ugiye kutuvamo rero ugende. Where am I going? Kiye kujya hese kandi. Vision glimmering hell. Kugiye kujya noneho mu kuzimu original kwa nyako. Thrive. Gusa zahabu hashobore kuri Satani. None se kuri umwana wa Satani. Aravuga ati gusa uzahaba ntugire ikibazo. N'ubundi bajyaga bavuga ngo yumvira amajwi ya Satani. Ngaho giwanyu kwaso. Icyo gihe umukobwa nta kindi bakoze. Bahise bamukubita mu igare. Ese uri umugaragu w'umwami? Oya. Nkorera umwami. Kuko we nayo iby'umugaragu byo ndi umugaragu w'Imana. None se unjyanye kumuza n'umwami cyangwa n'Imana? Ko numva bose bakorera. Unjyanye. I'd always heard the tales of Versailles. Najyaga numva inkuru bavuga kuri Versailles. Never imagined it would be Ariko ntago nigeze ntekereza ko haba ari heza gutya sibyo? Cyane. Mu nzozi najyaga mbitekereza arimo aratambuka dora bari mu mujyi. Dora bari mu mujyi. N'ubwa mbere ageze hano hari abantu benshi kuri mu kigo cy'ababikira. Nta bagabo bakandagiraga niyo bazaga babaga ari abapadiri. Uyu mukobwa ngo ni umukobwa w'umwami gusa ntabyo azi. Sinzi nimba nababizi ari benshi. Marie Joseph d'Alembert niko bamwise. This is Magali. Uyu bamwita Magali. Muraho. To her room. Ngaho genda umwereke icyumba cye. No. Oye ntabwo tuba muri shato. This way, mademoiselle. Turacanga. Ntabwo dutuye muri iriya shato have. Sire, it is the hour. Yakuba igihe kirageze ngo byo umwami urabona bamubyutsa bamucurangira. Ayo izo ndirimbo zirabishe. Nakwiyandikira umuziki kurusha bari abaginga bancurangira nta muziki bazi. Maybe I should be my own priest. A composer who's fresh. Ese waziyandikiye umuziki wawe kuko nyagasani. Cyangwa nzibere na padiri wanjye nkwirukane. Meaning Immediately. Chaka icyo gife. Gusa nta kwihuta bivuze iki? Bivuze nonaha. Shall we start our day? Aha dutangira umunsi utangira umwami yicuza ibyaha aba yaraye akoze. Padiri rero mbabarire naracumuye. Last night with Madame Scarron. Naraye ndyamanye na Madame Scarron. Oya Madame Devereux. ni Madame Devereux mwararanye. Oya ntago ari we. Devereux is an intellectual. Oya urabona Madame Devereux ni umuntu wize. Okay nako niwe. Yaragiye kubeshya. Kumbe padiri banza yamureba. Ijoro ryashize naryamanye n'umugore w'abandi Madame Devereux. Imana irakubabariye. Agomba kubyuka mu gitondo yicuza. I doubt I've earned anything. Humility will get you nowhere at court, mademoiselle. Color and bravado are the order of the day. Look at those girls. I don't fit in. Ndebera bari abakobwa barera. Nje hano ndabona ntakwiye. Sinzi ko nahaba. Ntugire ikibazo. Akazi kanjye no kugira ngo ndebe kuzahaba. Ngukorera ibyo ushaka byose. Nakuno. Hakuna dore ubusitani Versailles n'ahantu heza cyane. N'ubu harahari. Chateau de Versailles n'ubu biracyariho. The king on her cheek. It's the last piece you wrote at the convent, Majesty. Uyu niwo muziki aheruka kwandika. Whether or not her skills are good enough. Sinzi. Talent. And remember, she has no formal training. Ntabwo uyu mukobwa yagaragaje impano. Is made of. Ariko wibuke ko nanone atabonye abatoza ba nyabo. Ejo nzahura nawe. No one. Kandi wibuke nta muntu n'umwe ugomba kumenya ko ari umukobwa wanjye. Umwami arimo aravuga ati uyu mukobwa rwose nta micurangire yereka da. How long were you at the convent? Since birth? Ese wabaye muri kiriya kigo guhera ryari kuva nkivuka? From them. Like I was from mine. No. I was left there. Ese no wakujyanyeyo ya? Trauma. Baragiye bantayo. Start of life.
often in... Cyane watangiye ubuzima bwawe rwose muri trauma. Gusa ngo none ngo umuntu atangiye ubuzima bwe bubabaje ngo ari igihe ageraho agafatisha. Oya. Trauma ubwo yariye mu bikira wanderaga niwe muntu na kasiri. Niwe wahuye na trauma nge ndarenga. Monsieur Jean-Michel Lantiac. Hano hari nyakubahwa Monsieur Jean-Michel de Lantiac vayo. I feel a sense of awe standing here in the light of the Sun King. Ndumva ari byiza kwamagaza ngaho imbere y'umwami rwose. I come to show my gratitude. Hari njanga kugira ngo bashimire rero Nyagasani. For your recent military triumph. Hakuno nagira ngo bashimire ko bw'intsinzi mutahukanye. Intsinzi ni y'Imana sha. Urumva umwami? Kandi intsinzi ni y'abasirikare bacu b'abanyamurava. I offer this gift. Niyo mpamvu rero kwisabukuru y'amavuko. Dearest possession. Ibi ngibi ngira ngo nkwereke ibyari bya data. Hariho diyama zavuye mu Bushinwa dore umusaraba. Shananga ibintu by'amasabukuru y'amavuko. Babinyibutsa ko nzapfa. Remind you of your soul's immortality, Majesty. Nyagasani reka nkwibutse roho niyidapfa nawo umubiri urapfa. Aya ntago mvuga ibya roho. N'umubiri wanjye ntugomba gupfa. He's ready to pass from this world to the next. I see. Naho sameze ate sorus data nta kuntu ameze ari hafi ari mu bagenda pe. Uriya mwana w'umuhungu rero. This war has depleted the treasure. Urabona intambara uvuyemo yagutwaye amafaranga menshi. Ese uriya mwana tumucurike tu. Uriya mwana uvuye hariya uyu musore uvuye ari imbere y'umwami ngo isi afite amafaranga kandi uriya mwana niwe ugomba kuyasigara kandi isi ari gupfa. None yari kuvuga ngo uriya mwana tumucurike se tuyamukuremo. Coincidence? Yeah. Or fate? Nyamara hari ubundi buryo twayamukuramo. Ese ubona ibintu bihuriranye ko umukobwa wawe ari hano. Appearance is everything. None ya musore uri babakingiye nyine amafaranga y'uriya muryango yaba nk'ay'umwami nawe yakoramo. Rather gossip about you than muri abantu bose bari kukuvuga. Their own lives. Ntago barimo baratekereza ubuzima bwabo uburyo bubishye niwe barimo barareba. Muri kuva nyine amwe ababikira baba nabonye byinshi. Object of intrigue. Second only to some secret surprise he has planned for the coming solar eclipse. Bogo sari surprise none yateguwe mu gihe agiye kubabwira kabiri surprise. When one rules over the moon and the sun, he's entitled to schedule their... Birani ibintu bisanzwe nta gitangaza kiba cyabaye. Ati ukwezi kuba kuri hafi y'izuba atariko nta kindi kintu kiba cyabaye. Bakuno dore umuryo umwami abazenguruka shatoye n'ahantu hanini baje hano. You have a favorite fountain? Yes, the fountain Flora. Atese hano hari iri bukunda fountain ni hariya nyine ubona nka rompoye kumwe ujye ubona amazi azamuka. Ati fountain Flora niho nkunda. Hakuno nageze ahangaha hari ikibumbano yabonye. Uriya mugore si mwiza. Hakuno bahindura amazi. Ziriya nizo fountain zirimo uragenda ubona amazi. Mademoiselle ubwo nyine ni nko kuvuga ati Miss Mademoiselle The king. Umwami yakaje amazi zamutse biramucanga aranyerera no mu mazi ngo mu mazi. Mubiri uryinjiye mwagara amazi aziko. Allow me, mademoiselle. Nyemerera Mademoiselle. Abafaransa burana abantu baba bafite formalite nyinshi. Ntago ari kuvugisha umuntu uburyo ubonye ndavuga bake. Marie Joseph. Present yourself before the king. Itegure uhure n'umwami dore umwami ari imbere yawe ugomba hari uburyo ugomba kwifata umwami ntago ari mugenzi wawe. Might we remove that shock from your face and offer a smile? Wavane mu maso yawe izo shoke ugasekera umwami ukamwakira useka arimo aratitira avuye mu mazi ngaho. Umwami amuha ikote rye ryiza. You have a genuine smile. Ugira inseko nziza Hidden somewhere. yabihishe nk'ahantu ngo yinyereke. No regrets, mademoiselle. That statue is over. Ndumva haragawe kwicuza. To lose their balance. Kiriya gishushanyo cy'uriya mugore cyagushije abantu benshi. Ariko abandi baba ari abagabo niwe mugore wa mbere. Abandi bagabo bagiye barangarira iriya shusho baragwa babaye umugore wa mbere. Mpamvu yo kubangamirwa mfite andi makote iryo kote rigumane. Over to quarters befitting my new composer. Uze guhorera hakurya ibwami ndashaka undi mwanditsi mushya kompoza bari umuntu ukompoza indirimbo muri no minsi ntago hakiriho abakompoza. Umuntu ukompoza indirimbo akayishyira ku majwi ku manota pano birabyo kuvuga ngo wabyutse waririmbye ngo wanyweye wasinda. In the chateau
among the truly privileged. And I've been appointed your lady in waiting. Hakuna ati rero hano muri shato buriya baba baguhaye uburenganzira budasanzwe ntabwo ari umuntu wese upfa kuhaza. If you could choose only one, ese hano baguhitishamo ikintu kimwe wafata iki? Bo ibintu biranga byose ni byiza, ariko I choose my cello. nakwitiramo cello yanjye. Cello nyine ni kiriya gicurangisho kijya kumera nka violin, nyine biba bitandukanye. Wese nanjye niko nabyumvise, ntababeshye rero ibintu ntabyo nzi, mbibona gutyo. Abangaba nabo bagiye kuzana madamu samaki, uko bayizanye bagenda bayimeneramo utuzi duke duke. Hari aho baje hubakiye, harimo ikidendezi gakeya mu mazi. The king built all this. Umwami niwe wubatse ibi byose. Amazi yagezanga muri Versailles, akagenda akanyura mu miyoboro, akagenda akanyura no muri uriya mugezi umeze nk'uri munsi y'ubutaka, amazi akagira nk'avuye mu nyanja. Iki madamu samaki ikigabo ngo mwayisubijeyo cyane. There were two of them. Zari ebyiri, yego zari ebyiri, ariko ikigabo ntabwo kiba gikenewe. Ati ikintu gikenewe kizaguha ubuzima bw'iteka ni ikigore. Ese ibintu ugiye gukora buriya biremewe? Ibyo ngiye gukora ahubwo ni ivumbura ridasanzwe, rirahindura byose. Mva icyo kiremwa ndagishaka vuba byihuse. Padiri arimo arakomeza insista avuga ati gusa ibyo bintu koko mugiye gukora ntabwo ari sakirirego. We need, which means we need him. Dukeneye ibi bintu byose, nuriya turamukeneye. Kubera iki numva ushaka kumugira umwanzi wawe? My immortality secures the future of France. Umva, ninapfa bizatuma ndinda hazaza h'Ubufaransa. Umva, ufite roho nidapfa, iyo napfuye ikomeza kubaho hakuno. Ariko kujugunyamo amafi madamu samaki ntagira icyo agomba kuba ari ikintu urya. Mugire va muzamuri icyo gisimba shanyirebe yamanutsemo hasi. Sinzi ushobora kuba yacitse intege cyangwa yarwaye trauma. Madamu samaki ntabwo izamuka. Nzi ko yitwara nk'umuntu yivumbuye, wagira ngo ni nkaho idashaka no kuba uyanze no kurya. Nose cyahisemo gupfa. Umva kimeze nabi, kirarwaye, mugomba kukigarurira ubuzima. Ariko niwe muganga, njye ntwara ubwato. Wakabaye rero bimenya ko nkurenzeho wajya kumvugisha ugatekereza. Ariko muzi ko iki kiremwa ari cyo kibuze gutuma duserebura twese. Mbere yo kubwira kabiri buba ndagira ngo kibe kimeze neza. Icyo gihe wenda wababarirwa. Kandi uramutse unengushye niyo bagufungira muri kasho y'umwijima byaba ari nka paradizo kuri wowe. Ubwo unengushye wajya habi kurutaho. Nguyu ko yagacuranze curanga anga, kandi babacuranga bakompoza banandika amanota ku buryo yacuranga uyandika kandi ukaza kuyasubiramo nyuma. Erega umuziki ntago kibaho abakompoza nk'aba ngaba. Ko yagacuranze yumvijwe risa nk'akaririmbo. Akimara kumvijwe dore ngo arahita co yahise afata iya mbere. Urabizi ngiye kumva, ngiye gutega amatwi. Hakuno barakwereka umukobwa yaje.
hakuno wibuke bafashe Madame Samaki ba mu mazi y'inyanja. Niyo mpamvu ngo baje bafata amazi y'inyanja barayobora mera nk'umugezi unyura munsi y'ubutaka mpaka yingukira ahangaha, gusa harafonze. Ntabwo ari kuvuga ngo Madame Samaki ishobora kunyura muri ayo mazi ngo ujye mu nyanja. Barabiteguye. Umukobwa yaraje yegera amazi, bino biremwa ari ukuntu biba bifitemo n'imbaraga, akoraho iramwira biramwihorera, nawe ni umuntu nk'abandi. What are you doing? Yewe uri mu biki? Nta muntu wemera kugira ngo Madame Samaki iticaho. Ndakubaza ntabwo uri kunsubiza mvane. Nicyo yampamagaye. Iki kiremwa kiri mu mazi nicyo cyamamagaye. Yaguhamagaye. Yego n'umuziki we yampamagaye. Sinago uri kumva umuziki. Ndumva urusaku. Ivuga nka dolphin cyangwa barene ariko nta kindi. I want to use her song in my music. Ndashaka gukoresha indirimbo ye mu muziki wanjye Hearing it what I do. kugira ngo umwami n'abandi bantu bose bumve ibyo ncuranga. Sinzi yaba wowe na Madame Samaki, sinzi ninde ufite wavangiwe zana aracuranga. Ko yagacuranze nayo irasubiza. She has green eyes, hair almost like Amaso n'ubururu n'icyatsi. A beautiful hairy fish. Igifi cyiza rero cyaguhamagaye, ntabwo ari ifi cyaguhamagaye nguze. Mva ni Madame Samaki nkayindi ujya ubona mu bitabo. Umuziki we dore niyo inspiration ubu ngubu ngiye kuyikoresha. Soul is as musical as a man's. Aha, ubwo rero uyu umuziki mwiza cyane. Izere ko uyu muziki ugiye gukora akazi. Yaja muziki yarawanditse mu gitondo cya kare. Yaje gucuranga wa muziki wa Madame Samaki. Isaha irageze Nyagasani. Buretse uwo muziki. A touch of melancholy. Uyu muziki ni sawa. Touch of melancholy. Mwami nawo muziki abawuzi. Rega bano bantu ba kera wasangaga abana barerewe mu miryango nk'iyi. Uyu muziki ni umuziki numva agira ngo sinigeze nkumva na mbere. Byiza cyane. Ubwo rero uze guhamagara uyu mukompoza ukiri mutoya wawe, kumbe ni n'umukobwa we. Uze kumuhamagara. Padiri rero mumbabarire naracumuye yagiye kwicuza. Yes. Mbwira rega mbwira. Can't remember the exact. Rega ntabwo nibuka detaye. Ibi byabaye ijoro ryashize hahi. Kuko ntabwo mbyibuka. I understand. Ndabyumva. Urababariwe. Umwami ntabwo bagomba kumuhatiriza nuko yicuza. Ijoro ryashize nahitinze natwitse ntabwo mbyibuka. generic grand ball. Ndagira ngo kubite make up ze kuseruka ukeye. Ku buryo nugera n'abantu bose bari buze kuvuga bati kweri. Prepare to dazzle. Nitegure rero uryo nagutwikiye. Aha. Magali ibi ni ibiki? Yaba Nyagasani. Like a clown. Ugira ngo ndameze nka jokeri. Ladies will be painted. Oya abagore bose nuko babasiga. Rather look like a man. Reka byaruta nkibera nk'umugabo. N'abagabo nuko babasiga. Akuno ibwami baba bateguye ikirori dore ibirori kandi barabana baba gentleman. Ibi bintu rega bya bendova no kubyina musunda mumanuka ngo mpaka hasi bije vu. Kero urabona uburyo babyinaga n'amakanza agera ku birenge. Ako kanya ruwazanywe na padiri. Yunaga ari padiri ubonetse wese. Ye uriya mukobwa uzi ko ngo twumvise ngo umwami ngo nakana agiye kujya yisazurira. Buri abantu baravuga gusa vimbi ngo twaje kuvumbura ko ese abantu babivumbura bato uragenda ukicara mu cyumba gatekereza. Somewhat different version of Mademoiselle. Waya nagira ngo bapresente version nshyashya ya Mademoiselle de Lambert niko bavuga. Perhaps others will follow. Oh, I doubt it. You are something they can never be. Umvura cyeye ndakeka n'abandi nukuya wowe uri ku giti cyawe uri umwihariko. Suspect.
including your music. Wa mukobwa urarenza arimo n'umuziki wawe. Ngwino hakuno. I need a brilliant suite for the celebration of the eclipse. Ndagira ngo noneho tuze guserebura ubwira kabiri neza cyane. Something befitting Apollo. Ndagira ngo uze gucuranga ikintu ku buryo na Nyagasani Apollo ubundi yari imana y'umuziki mu bugira iki gutyo. Perhaps offered a dance with this young man. Ndakeka hari wabyinana n'uyu mukobwa mwiza. Members of the court. Mwembi muri abanyamuryango b'ibwami mushatse mwabyina. Merchant. Yose uyu musore afite amafaranga no mukira no mucuruzi. None se ngewe agaciro kanjye nakamwana w'imfubyi wakuriye iyo ngiyo utarenze utazi. Wewe wanyemerera tukabyina. I'm afraid, Majesty. Nyagasani no mfite ubwoba. Sinzi kubyina. Mademoiselle. Take the lead. Ngaho ngwino nkwigisha. You at 3/4 time. Yera mu byine 3/4 time nyine ubwo mwama babyumva. Ni nka beat nyine ya gatatu kuri kanga. Simubizi. Gutya Kageri gutya ahita wikaraga byiza cyane Kageri Akageri abantu hano baba bavuga se ni gute umwami yajya gufata umuntu utazwi tutazi aho avuka atari umwana wo mu bantu b'abatware nahe umwami akajya kumwigisha kumbe ni umwana we. Haburaga mbabarire Nyagasani. You did fine, my dear. Uye witwaye neza mwana wanjye mukundwa. Mukobwa ariko ni mwiza wangu. There's an opportunity. Uyu mukobwa nyamara ubwo no uburyo ni umuntu ukwiye kubyazwa umusaruro. Ntago ndabyumva neza gusobanukirwa uburyo umukobwa nzamubyazamo umusaruro ariko burahari. Fireworks bararasa. Feu d'artifice niko bavuga mu gifaransa. It was so amazing. Ba ibintu byari byiza cyane. Graceful dancer. Ibaze ko umwami azi kubyina koko. It was so spectacular. Na fireworks zari nziza. Yaje hangasigaye aza kwiganira na Madamu Samaki nta nubwo ayitinya do. N'amaguru bari mu mazi bura yahita ifata amaguru. Scares her. Perhaps it's because you're feeding her dead. Ndakeka hari nuko muri kuyigaburira amafi yapfuye. Do that? Yabikubwiye se? Urumva rende wende wabimbwiye se? Hagira ibintu byapfuye muyigaburira amafi mazima. Who else indeed? Koko sibone ninde wawundi wabikubwiye. Place is so beautiful. Hano ni heza. Nkunda amazi. You don't seem to be afraid of it. Ndabona wagira ngo ntago kira kintu gitinya. To be afraid of anything. Ese undi ari kintu utinya? Ibintu bintu byose ninya sininya amazi nakuriye ku nyanja. No nyine najyaga ncikira ikigo nari intuyemo byibura nkumva ndahumetse. Out there beyond that gate is a sailor's. Hakurya ari ubona. Niho rero umuntu abantu batwara amazi batwarana kwa amato mu mazi magari bagenda bagahagarara bakareba hakurya. Sounds wonderful. Numva ari sawa. Kumbe muganga atambutse ese wigeze ugera mu nyanja wapikeretse mu nzozi. Abisa yajyaga avuga ko koga ari icyaha ukoreye nde Imana koga ngo cyabaga ari icyaha ku Mana kandi nagwibaza. Has been confirmed. As I predicted, it emanates. Nkuko nabiketse nibyo kukudura umutima w'iki kinyamaswa uri hano. Once the water has been drained. Amazi nitumara kuyakamisha iki kinyamaswa tukacica tukavanamo umutima wacyo cyangwa urwo rugingo ibintu biraba bibaye. Nyagasani uzaba witeka bira binyamaswa bifite imbaraga. Lovely dress. Interesting. Nawe wambaye neza cyane. Birajyanye n'amaso yawe. Never seen anything like it. Nubwa mbere mbonye hano ameze gutya. Here with someone again. Hari undi muntu. Different experience. Nanone gusa biratandukanye kubyumva. Do you have company here from time to time? Wabwiye ngo nta muntu ubona ujye guherekeza aha ngaha. Odd. Ari ibihuha. Ibyo ni ibintu by'ubugamba bahwihwisa hari ibwami. Doesn't make it false. Bivuze se ko nimba babihwihwisa atari byo. Abonye cya gishushanyo ahantu cya kibumbano waguyemo.
uriya mugore wabonye ninde najyaga mushushanya bo sindenze mu bintu byo gushanya Louis de Valier. ariko yitwaga Louis de Valier No one. mbese ndamukwibutsa iyo umbonye nta muntu n'umwe wamunyibutsa pakuje iwe wamunyibukije. I'm afraid I've abused my authority. Bo wenda hari narengereye nkoresha ubuyobozi bwanjye. The ones you liked. Well, that's such a thing. Nagiye mvugana n'abantu benshi, mvugana na barababikira bamwukunda bakama amabanga yawe. Bambwiye ko ukunda kugenda ku ifarashi. Which is strange because bambwira ko utinya ibitagangurirwa. After one bit you on the leg. You can't possibly know that. Ko kigeza kukuruma ku kaguru utambwira ko ibyo bintu byose babikubwiye. Ndi umwami. Absolutely everything. Ndi umwami menya buri kimwe cyose wa mukobwa we. Buri kimwe mba nkizi. Umwami nyine bafite abantu benshi bamubwira nta n'uwamusuzugura. Yaramushushanije amushanyiriza akantu keza. It's a hefty sum, sir, even for a duchy. It's too great to honor my father's life. I see no reason to. Hano ni udufaranga kuba waratabaye ubuzima bwa data kira. Duke de Lantiac shall remain alive. Okay. As yours. Twizere ko byibura azagoma ari muzima. I'm touched beyond words. Nkozwe ku mutima nyagasani. Uyu musore ari imbere y'umwami ngo bafite amafaranga. Aramutse Padiri amubwira ati ibi ntago ari ibintu bihuriranye mukingiye nk'umukobwa wawe amafaranga wayaryaho kuko umwami ari mu bukene. Intambara irahenda abasirikare bararya ibikoresho. Wa murobyi kutari warambwiye ko ari mwiza se. Wa murobyi bajya guhurira uraba mwita umurobyi. Fisherman cyangwa se umuntu utwara amata akajya kura ariko. Mva kiriya cyamaso kigomba kuba kiri mu buzima bwiza mu gihe cyo cy'ibirori. Good servants of France. Bagaragu beza mu Bufaransa. Baron Pierre Lantiac. Mugira ngo twibuka Pierre de Lantique. Ubu bamaze kugera mu bwami bw'ijuru. Nagira ngo mbere ko umuhungu we ari ugiye kuba Duke wa Lantiac andi nyine n'ubundi batuye. In my supreme celebration. Ngo rero nkabangira ngo mwimike agiye kuba Duke. Duke buri nk'umutware w'ahantu ha danger runaka. Mu birori bitangaje kubw'Ubufaransa. Kubw'Ubufaransa. Wangu icyo gihe ndabyibuka twamanutse mu mazi. Turamanuka. Tugeze hakurya noneho ninjiye amazi. Ako narubeshya atera inkuru. Twohereza ibiturika pa harashya. Ibinyamaswa bitangira kugira ubwoba. Wangu rero yatubwiriye uri murakabya. Twese tunyura mu muyaga. Nibwo buryo bwari bworoshye bwo gutoroka. Nibwo buryo bwiza bwo gutoroka mugendeye mukurikije umuyaga. And a man who sees only two choices is a fool. Umva, ubwo se umuntu w'umugabo aratoroka cyangwa arahangana. Umuntu ubona ko guhitamo ari kubira bari ikigori cye. We, uri umuturage usanzwe numvugisha. We nta nubwo wakwitwara nk'umuturage usanzwe. Nicyo kibazo ufite. Nubwo uri ku rwego rwo hejuru uri ingegera. Majesty, it was all my fault. Banyagasani birabyara amakosa yanjye. Course. Muzane ibiryo bya gatandatu. Buriya ukuntu ibintu biza mu makosa kabazi ya mbere ya kabiri mugenda murya. Sasura baro bashwana rari kumucyurira. Ngo mwebwe ngo mwabonye amaswa muratorokaho guhangana. Undati buriya umuntu ureba uburyo ngo ubushoboka ngo ni bubiri ngo no gutoroka cyangwa kugira gutabari ikigoryi. Hari uburyo bwinshi. Ugucyurirana uriya muganga n'uyu musore bafitanye beef. Yuguyu yaje hayinjira amazi. Mu mazi. Wakinjiye mu mazi. Uyu nguyu ntabwo atinya iyi Madame Samake. Bamwe babumva ko yakugirana bari ko nta kintu numvize kigwa mu mazi wana. Ko bamwe batinya, we ntabwo atinya. Madame Samake tichao. Marie Joseph. You should not be swimming in there. Nagwemere kujya koga maho ngaho vayo. Not to cut through stone. Wikira kintu gifite
umurizo ushobora gushwanyaguza n'amabuye. Yarago ndibuye. No, I suppose you're not. Koko ntago uribuye. Uri umuntu. Uri umuntu nanjye ndi umuntu. Urashe neza wana. Why do you hate him so much? Kubera icyo mugabo mwanga. I used to sail lace to China for his father. Kera burya twajyaga tujyana na data kujya kugura ibintu mu Bushinwa. So a soon-to-be duke accused me of stealing it and had me arrested. Uriya mugenga aramfungisha avuga ngo nibye. When lies obscure the truth. Birababaza. Work around here. Ibinyoma birenze ukuri. You say what you think. Gusa nawe nabonye uvuga ibyo utekereza byose ntago mutinya. In trouble. Nawe nabonye ari kumeze gusa byagiye binshyira mu bibazo byinshi. Ifarashi acaho. So you can ride. Bivuze ngo uzi gutwara ifarashi cyane ahubwo ndanakurenze. Reka nze nkwereke tujye mu marushanwa. Ibiti hakuno arangaye igiti itanuka ku ifarashi buriya bari ndende. Ntimukajye mureba ifarashi kuri abari ndende yaranutse agwira ukuboko agwa nabi. Yagwiriye ukuboko ubanza ukuboko kwaravunitse sinzi. Muganga. The arm is badly broken. Akaboko kavunitse cyane. Afraid we're going to have to amputate. Ndabona nakunda ari ukugaca. Abaganga uruganga n'ubundi rusanga ngo bugome. Igufwa ryashwanyaguritse ubu nuguca nugukata nukuvana akaboko. Don't let him take my arm. Umva mwituma twara akaboko kanjye. Protect me. Imana iri bundinde ndabizi. I'm back in the sling, doctor. Ndakeka hari ejo wazagaruka mu gitondo kareba uko ameze. If we don't act, nabyuze. infection will result in the loss. Nitutaramuka tugaca infection zirete zamuka zigere hose turagaca. Majesty. He wants to take. Mva ngo urashaka kunkura akaboko. Surely we can review this situation in the morning. Ese mu gitondo ni wategereza ukaza kureba ukuntu ibintu bimeze. Silence. Kandi ceceka. Ubwo naha mu gitondo. Turebe niba akaboko ari ukugaca kuko tube dutegereje akaboko kavunitse amagufwa yamenaguritse. Ndebe. Life is filled with suffering. Atubuzima bwuzuye akababaro wa mwana we. Just rest. Weruhuka. God is with him. Imana iri kumwe nawe. Kandi Imana irenze n'izo siyansi z'abaganga. Urumva? Akuno. Akiranga cya kintu nk'ikimuvugisha Madamu Sama kirangije irakara yibona iraka mu mazi icaho. Hari ibintu ibaye nk'imubwira mu magambo ariko tutumvise twe irangije icaho. Monsieur Yves. Monsieur Yves. Yves. She's not well. The mermaid. She wants to help. Umva Madamu Samake irashaka kugufasha niko yakubwiye. Urumva ari nde wundi wabimbwiye? The fish also speaks to you. Nawe wavuganye n'ifi ariko we. Bo hari uburyo ivugamo bamuzanye ku mazi. If anything happens, I'll never forgive myself. Hagize ikintu kiramuka kibaye. Ntago nazibabarira. Ese njye numva nabifatane. Ayiramutse kwiciye muri ari amazi. Yoherezamo. Kobwa yavunitse. Kaboko kavunitse amagufa karamenagurika ku buryo bagomba kugaca. Gusa ngo Madamu Samake yabwiye umusore atumunzanire. Umunzanire ndamukoraho rya Gashya. Nangije. Nangije
inakora isa nk'iyaka igurumana izenguruka urumuri ruba rwinshi ku mukobwa izenguruka ibi ni ibitangaza hejuru bararebye barumirwa mu gitondo cya kare umwami yaje kureba abacuranga arebye mu bacuranga abona umukobwa hakurya arimo aratwika Nyagasani wambonye ndacyahatwika akaboko ni kazima Nyagasani mana yanjye ni gute yaba yakize uriya mukobwa abona ashoboye ibintu byose ntacyo atakora umwami kwikina umwana wanjye nta kintu atakora umva narindi guhumekera mu mazi wayibonye Nyagasani I assume, Mademoiselle, you have heard of the extraordinary powers. Numva rwose Mademoiselle wabonye imbaraga zidasanzwe za kiriya kintu. Get clear, you're speaking of fables. Everything's a fable. Akose ko ibintu byose uri kuvuga nkaho bitarashoboka ibintu byose bitarashoboka paka nyine umuntu abiboneye igisobanuro. It's her healing powers. Bivuze ngo kiriya kintu gifite imbaraga zo gukiza ntabwo ari ikintu kiriya kintu ntabwo ari ikintu afite roho nawe ni inyamaswa kandi gahunda igomba gukorerwa afite gahunda gukorwa ibwami igomba kurangizwa padiri cara wigira huki nta muntu urwaye iriya nshuti yawe iraje ahangaha kugira ngo ifashe abaturage bose b'Ubufaransa Nyagasani niwe mwami wa mbere w'agatangaza wigeze ubaho ugiye gukoresha imbaraga za Madame Samaki kugira ngo uvure abaturage baciriritse bo mu Bufaransa urabizi umaze kubona umwanya wawe kuzabaho iteka mvuga ati bazahora bakuvuga yego none se Madame Samaki basi nimara gukora iki gikorwa cyiza urimo urategura uzayirekura igende umva ubuzima bwawe bugomba kuba uko Imana ibishaka umva arimo arakobeshya Madame Samaki twayizaniye umwami ntabwo ari iy'abaturage b'Ubufaransa oya njye nizera umwami kukurusha mbega uracyari akana ntabwo ubyumva With all due respect, Mademoiselle, Mademoiselle rero nagusuzuguye of the world that you have not seen from the window of a convent. Usisi wabonye hanze ubwo wabaga uri mu kigo cy'ababikira ukareba hanze umva narebye hanze ariko ntabwo bigeze batuma ndeba kure najyaga nifuza ko umunsi umwe nzabona isi ko kuzayibona ntayuzi ntubifate nko kugutuka cyangwa kugucyurira cyangwa kugutega iminsi ariko isi uzayibona ntabwo uyizi umwami arimo arakubeshya ati ndamwizeye ntabwo bibaho ariko nari nzi ko ujya kunyereka ahandi hantu ntari nzi muri Versailles dore nko hakurya What are people saying about the mystery of the king's common girl? ariko abantu bavuga iki kuri uriya mukobwa w'umwami tutazi bavuga ko ari umukobwa uciriritse yazanye utava mu miryango y'ibwami ariko bakavuga ko umwami amukunda none bakavuga ko wowe n'umwami hari ikintu bahuriyeho ikisi icyo nicyo cyabaye amayobera yewe Mademoiselle icyo abantu batazi uyu mukobwa ubundi apfa n'ikintu umwami Sweet is not a word used for fishermen. Dashing, courageous, fearless, not sweet. You have a lighthouse. Afraid so. It's only a few more steps. ndabona ufite akazu keza gake gake. The sky is so beautiful. Hano hantu ni heza. Yes, but out there beyond the horizon where the river meets the sea. Atuvuye ngaho kareba hakurya niho rero umugezi uhurira n'inyanja. I can see you now at the helm of your ship sailing into the sunset. Ndikukubona rwose uhagaze ku bwato. Urimo uragana w'izuba rirengera. Izo ni nzozi zanjye. Kuzafata ubwato nkavanga nkajya kure cyane. Hano si heza. Wowe ni izihe nzozi? I want the mermaid to return to her. Inzozi ndifuza yuko iriya Madame Samaki yasubira mu nyanja. Ntabwo ikwiye kuba muri iyi si. Kandi ndashaka kujyana nayo. Ukajyana nayo? Not really, but nyine ntabwo ari ukujyana nayo. And I'd outrun the fastest ship. Gusa mba numva nagenda nkajya ku mugongo wayo tugasiga ubwato bwihuta. Mfite
mfite ubwato bwanjye mermaid tuzakora amarushanwa ntabwo yansiga mfite ubwato vuga ino hari cyari byinshi byo kureba gutembereza hano ni heza pe hano bahita urusengero rw'urukundo rwubatswe n'umugore utazwi utarahawe izina ngo avugwe ibi wabivuga ko niyo mpamvu ataravuga menshi iyo watwikiye Thank you for receiving me, Majesty. Mwarakoze kunyakira nyagasani. Respectfully, but first. Hari ikintu ngira ngo nkibariza mbere yuko ugira ikintu mbaza ahubwo mbere na mbere. Reka ngira icyo nkubaza. Anything. Kintu wakorera ubufra icyo ari cyo cyose nakorera igihugu. Something a little less stressful. Bow. I want you. Ntago ari ikintu kibabaje buretse. And of my daughter. Ndagira ngo umukobwa wanjye in marriage. Mukora ubukwe. Mari Joseph. I'm overwhelmed. Nyagasani ndatunguwe. Ndumiwe. Ibyo bintu byaba ari icyubahiro kuri njyewe. Byiza rero. Ndongorera umwana. Since you obviously weren't listening at the door, you must be completely in the dark. Okay, byiza cyane. What do you think? Does she love Lantiac? Yes, uriya mukobwa akunda Lantiac. Actually matter to you. Ibyo ngibyo nta kintu bikubwiye kuba mukunda cyangwa atamukunda. Endlessly and infinitely self-centered. Ndo urabizi nge ndi umuntu wirebaho gusa niko nteye. It's so complete. Imbaraga zawe ziruzuye. To care about anyone. Ntago wemerewe kugira umuntu witaho. Oh gusa nanone birababaje. Mwami nyine bagomba kureba inyungu z'igihugu ntago bagomba kwita ngo ibi bintu nimbikora ari umuntu umwe uzababara ujya. Inyungu rusange ni iki? Buri abayobozi bahura n'ikibazo gikomeye. Umuyobozi aravuga ati tugomba kubaka umuhanda hakaba ari umuturage uvuga ati nge sinshaka kwimuka. Ayo mwamba yose. Kandi ubwo rero urareba ukavuga se uyu muhanda uzagirira akamaro abantu ibihumbi. Umuturage umwe turamushakira ahandi aba. Ariko hagomba kugira abababara. Erega hano turi ni ku isi. Hakuno yaragarutse Madame Samaki aramutembereza nta mutima mubi. Niyo mpamvu uvuga ati kiriya kiremwa muzagisubiza iwabo. Nta mpamvu. Ntabwo azi ko umwe afite gahunda yo kuzakica. Umusore arimubwiye arabyanga kubyemera. Father. Padiri. Amazing has happened. I was just coming to tell you. Mbari ikintu kidasanzwe kigiye kubana nije kukureba. Ahubwo mwami yarandubinye ngo nze nkujyane. Step forward slowly. Igera imbere gake gake. Quietly. Kandi utuje. Do you recall our conversation in the garden? Uribuka ibiganiro twagiranye muri jaride? The fountain? Wa mugore wabonye uri kuri ririya riba? Uriya mugore ntago ari umugore ubonetse wese. So much of her. Umunyibutsaho byinshi. At times, I think you are her. Rimwe na rimwe najyaga ntekereza ko wowe uri we. The very spirit of your mother. Pe ntakubeshya. Ufite imyumvire nk'iya nyoko. Mama. She had a mind and spirit all her own. Yari ameze nk'umuntu wigomeka utekereza ibintu uko abyumva. Yaratandukanye. Yari umwihariko. She was not made for court life. Ntago yari umuntu waremeye kuzaba ibwami gutyo. Nawe nk'uko umeze ari umuntu usanzwe wavuye muri rubanda ruciriritse. She left for the convent before I knew she was with child. Ati yavuye ahangaha aragenda yigira mu kigo cy'ababikira ntazi ko atwite. Nuko yakubyariyeyo. You're my father. Uri data. Yamubyaye ari gupfa nyina namubyaye ahita apfa. Mbese ariko ndi umuntu mubi cyane ndi umugabo wikunda ubimenye. Njyewe nita ku Bufaransa kurusha wowe cyangwa mama wawe. Why are you telling me? Ese ubundi kubera icyo uri kubimbwira? Kubera ko nawe mwana wanjye hari ibitambo ugomba guha Ubufaransa.
igitambo treasury is empty. cyane. Enemies surround us. Igihugu kirakennye, abanzi baratuzengurutse, uburyarya n'ibinyoma biranzengurutse, dukeneye amafaranga. Lantiak, uriya musore ukiri muto wa Lantiak wamubonye? when you marry him, afite amafaranga nagira ngo mubane. Nakareka ntago nabana n'uriya mugabo. don't have to agree. Ntago ugomba kubyemera wa mwana we, si ngombwa kubyemera. Icyo ugomba gukora ni ukubaha. Ntago ari ibintu ndi kugusaba, ndagutegetse. Of course. Koko nibyo, uri umwami. Majesty. Nyagasani. For all France. Pasa kubw'Ubufaransa. Ntacyo, nimba ari ukubikorera igihugu. Sara mwibwira ati nta muntu nitaho, ngiye nita ku gihugu, umenye ko nubwo ndi so ninjya muntu wa mbere mubi wikunda witekereza. Umwami nyine nawe arabizi. Umukobwa we yaramutaye, amuhamagaye ari uko amukeneye, ari uko aranashaka kumutanga. ubundi ntago hari n'igihe ari kuzagumirana n'ubwo umwami yigeze amusura. Ntago ibaze kugira ngo ukure, iso atagusuye yajya kumva gutya yakennye ngo shagura mwana waza ni nk'iturufa aba yarabitse yo hirya koko. Now I wish my prayers had never been answered. Nawe aragasenga ngo Imana izanyereka ababyeyi banjye. None ndimo ndicuza, Imana iyo itarasubije ari amasengesho, kumenya data birambabaje kurusha uko byari kunshimisha, cyangwa kurusha uko nari kwimerera ntamuzi. Ese agiye guhita mushyingira. Hakuno padiri nawe yaja. Yegera hafi. Usa nk'ivuga Madamu Samaki. Hariko nisa nk'ivuga ariko umuntu ibwiye akabyumva. You understand things, don't you? Ubu ibintu byose urabyumva, sibyo? Iramwikiriza. I have experienced something. A mermaid has touched the very fabric of my being. Urabizi? Hari ikintu nabonye. Only God can grant us immortality and Madamu Samaki twavuganye, umva Imana niyo yatanga ubudapfa. I believe he's Imana ntago yagwaye izo mbaraga. Imana amaye imbaraga zo kuvumbura kandi ngomba kuzikoresha. Ndavuga kuri roho. Nkunda umwami. murdering an intelligent being in his name. You are nimura mukamwishe ikiriya kintu girani nk'umuntu nkatwe, muraba mukoze icyaha kibi cyane. Bino bintu bizagira ingaruka mbi ku mwami, kuri roho y'umwami. Urabizi, jya mu kiliziya usome misa, ibindi bimparire. Ibi ngibi ubivemo ntago bikureba, jya mu kiliziya usome misa padiri. Hakuno uyu nawe uko yakaryamye yumva Madamu Samaki irahamagaye, abyumvira kure. Niwe muntu baziranye we nta nubwo ayitinyira, amanuka akajya no mu mazi. Kugira gutya baramucunze. Hari abantu bahagaze ku muryango, yamaze kubwira umwami ko atishimiye ubukwe, ubwo basigaye barara ku muryango, atazatoroka shaka. Atazatoroka adakoze ubukwe yaje ahangaha. I'm no more free than you are. Mva mfite ubwoba kukurusha noneho. Ubu ngubu nanjye mfite ubwoba. Imanutse mu mazi. Manutse mu mazi irangije
madamu samaki utangira kumwereka uko byagenze. Ifite imbaraga ishobora kugusobanurira uburyo byaturitse wa munsi baziro barebye dore uko byagenze. Ikigabo kumbe bari bafite n'akana yari famiye, papa na mama n'umwana. Ikigabo cyaje gutabara, mama nawe arangije akana gasigira undi aza kureba umugabo yari yamaze gufatwa. Uko yaje kureba umugabo we ngo atabare, mama nawe baramufata amusubiriramo ko inkuru yagenze arayumva. Kumbe bafite n'imiryango nabo ni abantu nk'abandi. Ibintu byose biri mu mwanya nyagasani. Ikiremwa kiri no mu gihe cyiza kabisa cyo kugira ngo dukore akazi ubuzima buhagaze neza. Urabizi nyagasani ntago nakomeza guceceka. Nubundi ntago ujya uceceka. I know your feelings. Ndabizi. Contemplating the greatest. Ibyo mugiye gukora ni icyaha kibi cyane cy'ubwicanyi. Ibi ni siyansi. Not absolute. Siyansi irabigaragaza neza cyane. Who searches the hearts of men will know the mind of the spirit. Atushaka umutima w'umuntu azamenya n'ibitekerezo bya roho. You talk to God, I don't believe you know his will. Nubwo uvugana n'Imana ntago nzi ko uzi gushaka kwayo. Ariko byibura ndabizi yuko kuba umuntu adapfa Imana yari kubiha abantu ibona ari ngombwa, ntago ari ibintu mukwiye gushaka. Jewe ndi gukora uko nshoboye kugira ngo nkore ugushaka kw'Imana, nyobora Ubufaransa ndeba ahazaza y'igihugu. None reka Imana ari yifata umwanzuro nimba utabishyigikiye. Command me, O heavenly Father. Data twese uri mu ijuru ntegeka. Down here now. Kubitisha inkuba nona. To commit a mortal sin. Niba ngiye gukora icyaha kibi cyane cy'ubwicanyi. Kubitisha inkuba. If my communion with the creature gives me eternal life, ubonye ko Imana itanga kubitisha inkuba, it will be God's will. Kiragira mwe rero nibacica bakaba mu buzima bw'iteka bizaba ari ugushaka kw'Imana, kubera ko Imana ntago inyishe. Ukomeza akazi ntakuno barabwiye ngo nkubitishe inkuba none ahangaha niba ngiye gukora icyaha. Imana ntiyayimukubitisha, ubwo nyine reka akomeze. Uyu nawe yaje bagiye kumushyingira, ikiremwa bagiye kucyica, agiye kwica madamu samaki kandi ntabwo ari byo yashakaga. Abandi baje mu masaha ya ninjoro. Masaha ninjoro dore abaje baraza barinjira neza, dore udukoresho ibyuma baraje binjira neza muri rya vuriro wa muganga akoreramo n'ubushakashatsi uburyo madamu samaki bazayibaga, uburyo ibice by'umubiri biteye, byose nicyo bashaka. Hakuno bivuze ngo madamu samaki bagiye kuyica. Reka tubwire Marie Joseph. Hakuno barakwereka ko Marie Joseph ari kumwe na madamu samaki bafite gahunda yo kwica, bakayibaga bakayivanamo ni nk'umutima wayo. Urwo rugingo rugomba gutuma umwami abaho iteka. Ejo uhere ejo imyaka mishya igiye gutangira, igihe gishya. Hakuno mukobwa asigaye afite umurinzi, turamugeraho gutera oye genda umujijishe. Numara kumujijisha nanjye njye kuburira umukobwa tumubwire ko madamu samaki bagiye kuyica, wenda umukobwa ari icyo yakora. Msazi! Oh! Come back here! We! Garuka sha!
was hoping to save your breath, Delacroix. Buva wikwira kuvuga amagambo menshi Delacroix. You were in enough trouble. Uri mu bibazo bihagije. King's daughter. Kusanga iruhande rw'icyumba cy'umukobwa w'umwami. Igihano ni urupfu. Ca hano. Mugende mumufungire ijoro ejo bazamwicisha. Mumufunge ni ijoro babe bamunaze muri kasho umwami azamucira urubanza ejo yabyutse. Kombe barakwereka umukobwa nawe uko yakaje. Keza hano bona urupapuro banyujemo munsi y'urugi. Uriya mugabo nubwo bamufasha aramaze kurwohereza. Kugira gutya yitegereje abona badamusamaki bagomba kuyibaga bakayisatura mu gatuza bakakarangaza bagahita bavana mu mutima. Ndumva nta miziki hari, ibikoresho byose mubireke, nta muziki uri ahangaha. Umwami bajyaga bamubyutsa bacuranga, bamubyukije n'induru baramena. Ntabwo wakwica madamu Samaki, ntabwo nibuze gutuma uyica. Ntabwo uri butume nyica. Ese mu kigo cy'abikirana kintu bakwigishije. Okay, wiyica noneho ntekereze ku by'ubukwe. Ntabwo waza kudiringa n'umwami wawe ngamuciririkanya, ntabwo ndi umucuruzi wo muri ya masoko ya ndabura yo kapfa. Ntabwo na kirazaza mu Faransa hejuru yuko ufite ngo agasimba wakunze ngo kawe. Ntabwo ari uko bimeze. Ni umuntu nkatwe. Ahubwo nawe wagaragarije Dr. ko ibyo avuga ari ukuri. Ugira ngo ibi ngibi ndabikorera kugira ngo nzabe witeka njyenyine, ni kugira ngo nyobore Ubufaransa neza. Ubu ni ubwicanyi. Caceka we papa. Your wedding is today. Ubukwe bwawe buraba uyu munsi kwanza. Be ready. Igenda witegure. No, utwo tugamba urimo urambwira wa mukobwa we sinkumva. Musketeers. Ingwanyi z'umwami zabaga ziri hafi ye. Ngende sha witegura ukora ubukwe, ibyo bintu uri kuvuga ubwira umwami urabizi. Who's getting married today? Yes, uyu munsi ninde ugiye gukora ubukwe? Mademoiselle de Lambert. Marie Joseph. Mademoiselle, you must calm down and prepare for the wedding. Mademoiselle, rero turagira ngo tuze ugome hamwe witegura ubukwe. Magali, please go call Père to come hear my confession. Urabizi mamagarira padiri azanganagira ngo mbere na mbere mbanze nicuza ibyaha. You will do exactly as you've been ordered. Mwebwe or you shall forfeit your life. Uraza gukora ibyo wategetswe gukora. Neza cyane. Genda ukamya amazi dufatira nyamaswa. Kuyiroba byagorana. Ukwezi kurimo kuregera izuba. Ukwezi iyo kumaze kwegera izuba uraripfukirana. Ariko kubera ko izuba riri nini kurusha ukwezi. Damn his soul rather than save it. Ntabwo ubwira kabiri ba ku isi yose. I can't. Yes, you can. I'm sorry. Mva bwira umwami. Hari kiro kwica. Kira na cyane nk'ikiremwa muntu naragerageje. Given permission by the Almighty. We ari kumva ko ubwo n'uburenganzira buhabwa n'Imana. The king has forbidden further contact. Which is why I'm asking you. Basi mvananga ambyikorere. Umwami yavuze ko utari buze gusohoka nga. Niyo mpamvu ndimo ndabigusaba. Forget what's proper. Rekera ngaho gukora ikintu gikwiye. Kora ikiri ukuri. Bivuga ngo umwami ngo ategeka ibi. Ukuri ni ukuye. Urifuza ko nawe kira kinyamaswa gipfa cyangwa ira madamu Samaki? May be different from yours. Ba wenda impamvu ngiye kubikora itandukanye n'iyawe. But the mermaid must escape the king. Ariko ira madamu Samaki igomba gutoroka umwami. Umwami nagakwiye gukora ikiriya cyaha. Kuba witeka byaba ari umuvumo kuri we. To a wedding dressed like that. Nako ntago wajya mu bukwe wambaye gutyo. My dearest Magali. Batumva. You have been a true friend. Marigari. Wambereye inshuti. I miss you greatly. Nzagukumbura pe. And for you. Gusa mfite ubwoba ibintu ugiye gukora. You the one who taught me
ntabwo ari wowe wambwiye se ngo trauma can inspire greatness. ibintu na rimwe biteye ubwoba ari byo bituma umuntu agera ku bintu bikomeye. Abikiragiye narakinaga. I'm taking the girl to confession. Uyu mukobwa amujyanye kwicuza ibyaha. Dufite amabwiriza ko atagomba kuvanga mpaka ubukwe bubaye. Ushaka guhangana nanjye? Me? Aha, ngaho ni mutambuke. Hakuno mukobwa bakamutambikanye ngo agiye kwicuza ibyaha. Urabizi? This is a kiss I always thought I'd give to my father. Aka niko gasomyo nari nzi ko umunsi umwe nzasoma data nimubona. Ubwo ni wowe data. Uriya nta mubyeyi umurimo ndagiye. Graced you with wings. Imana iguhaye impano y'amababa. I only hope you know how to fly. Nizere ko uzi kuguruka. Nuko uvuga ati ngiye nguhaye impano yo kukuvanayo. Nizere ko icyo gukora gikurikiye ukizi. Icyo gukora arakizi. Ko yagatambutse uyu ngo yagomba gukamya amazi. Yamara gukamya amazi bakabona ko Madame Samake bayifata. Bamara kuyifata bakayibaga mugire bubasha muzana urushundura aho ngaho nkwereke. Niko umunsi wose mwakoraga iki? Benoit You can't possibly be doing this. ntabwo mwakabaye mukora ibintu bidukora ibyo batubwiye. Baba bagiye kugushyingira n'amafaranga baba bagiye kugira gute bashaka ibyo ngibyo ntabwo bitureba. I swam with her last night. Ijoro ryashize twari turi kogana. That you were her captor. Yanyeretse ko ari we wayifashe. Child. Ese uzi ko yambuye umwana wayo? But you knew of her mate. Yes, and we said kandi uzi na sheri we yego. Right to return. Twabafashe turi babiri sheri we tumusubiza mu nyanja umugabo wayo. I'm not asking them. Abagabo ntabwo baba bakeneye umva. I'm asking you. Ndimo ntabwo ndi gusaba bari abantu ni we nsaba. The sea more important than her right to live there. Byibura mbabarira uyirekure isubire mu mazi. You mean your father? I mean the king. Mbere ko umwami yica uravuga papa wawe ndavuga umwami. You said ntabwo meze nka data wowe. You can't sentence me. Waravuze ngo umwami ntiyanyica. I could never marry a man I do not love. Ntabwo njye nshobora kubana n'umuntu ntigeze nkunda. Everybody out. Urabizi mwese musohoka. The ships and set sail at once for the cliffs on the harp. Mugenda hakurya mutegura amato. Well, God willing, we will see you there. Gute ngiye ndaza kugerayo hariya ndahabasanga ariko ngomba kujyana na Madame Samake mwe mugiye. Mutegereze. Kapiteni byavuze mwabyumvise twagiye ngo bari kapiteni barabara abantu be. Amamvu y'ikiraro. Iyo myenda iri buze kuyangiza. Narangije arashwanya gusa. Ubuse nabwire bwangirike nayirangije. Doctor. Yes. Okay, murakurikiza amerekezo. Umukobwa yaturutse. Hakuno Madame Samake bagomba kwitorokesha bafasha umwanzuro. Umwami yabica atabica. Go through the underground river. Hakuno rero niyo nzira yonyine ushobora kugeza mu mugezi mugari. Ugeze mu mugezi mugari ushobora kugera mu nyanja. Ukwezi urimo kurasatira izuba. It's too low for her to jump the retaining wall. Can't you drain the water from the chateau into the pool? If we drain the canal and the fountains all at once, it might amazi wayakamya se byibura kugira ngo agende akame. Might not hold. Umva ibyo ngibyo ntabwo biruze gushoboka kiretse amahombo yaturika. Amatiyo. Which will give safe harbor to the sea. Byasaba ko ari nk'umuntu ushobora gusimbuka akava muri ano mazi akagwa mu yo hakurya. She understands everything. Ubwo ngubwo yakoga agava mu mazi agataruka akagwa hakurya.
ndakeka yabyumvise ibyo turimo turaganira arabizi icyo agomba gukora yakimenya icyo gukora arakiza barimo arabareba barimo numva n'ibyo bavuga kumbe nabo barakundana. We should get moving. Okay, ngaho tugire vuba. Bagomba kohereza amazi yamara kuzura madamu samaki koga igahita iyavamo ikagwa mu yo hakurya ari buze kuyageza mu mugezi uyigeza mu nyanja. Amazi yose dore ngo arakama, amazi yose agiye gukora kandi kazi. Uko bavuga ngo amazi arakora kandi kazi, hari abaje abangaba nabo bagomba kubahagarika mbere yuko madamu samaki itoroka umwami atarabona icyo ashaka. Bagomba gukora akazi kabo. Mubahagarike nono! It must not escape! Kandi kiriya kiremwa n'igicika bahita bohereza isasu. We! Dukeneye kiriya kiremwa ari kizima. Madamu samaki ntabwo igomba gupfa. Abangaba nabo bagomba kwitorokesha isasu. Eve! Isasu tega mugenzi we. Eve! You need to jump the wall. Ndabizi simbuka mu mazi. Hasi hejuru ntabwo uri buhagarike amazi. Hasi isasu nanone. Umusore bamurashira indi isasu. Eve! Eve yamanutse mu mazi. Eve uko yakamanutse mu mazi uwamurashe. Aha, ibyo maze gukora birahagije, rekera aho ngaho. Apima amwe arangije. Fata Eve mugende. Eve ameze nabi yarashwe. Arangije avayo. Uyu gukandagira mu migozi yarabibona. Kandagira mu migozi irahambira. Migozi ko byikaragira hambira. Uyu nguyu nawe afata Eve nicyo giye kugira ngo bavangaha. Arajugunya hakurya buryo umugozi umukanyaga, kandi runo ruba rwikaraga rukamanuka mu mazi hasi. No gusoma nkeri aramuhambira uko rwikaraga rugomba kumumanurayo. Ko rwikaraga ruramumanurayo. Uyu nguyu nawe afata Eve bari mu mazi hasi, arangije bagwa mu yandi mazi. Ubwo hari yabaguyeho biba byoroshye. Hari ubundi aruzura hakamena muri kiriya kiyaga kindi. Iyo bahafunze amazi agoma muri kiriya kiyaga ku buryo utavamo ngo ujya ahandi. Urabyumva? Rero bari umugezi ugomba kukugeza mu nyanja. Hakuno The caverns below the grotto to Thetis have collapsed. Urabizi hakurya ku kiyaga byacitse. Riding off the grounds, Your Majesty. Umukobwa tumubonye afata ifarashi acaho. Umugeni kandi hano biteguye ubukwe. Sawa. Wari witeguye umugeni bamubonye acaho. Umwami wese afata abamasikitiyazi be nicyo agiye kugira ngo bakurikire. Umva hatagira ubwato na bumwe bucika. Umukobwa arimo aracaho. N'agashenete ise yamaye karimo n'ifoto ya nyina. Umukobwa arimo aracaho. Ukwezi kurimo kurasatira izuba. Ubwira kabiri bugiye kuba. Nicyo gihe cyiza bari kubikorera.
Madamu Samaki kumbi kuko arayibona kabure wabonye ifi nyamara ntago Madamu Samaki ziba mama nyamara ndayibonye ngwino Akuno barakwereka umukobwa uko yakaje yavuze ati Madamu Samaki iragenda ikunyuza kuri iyo ngiyo turahurira ku nkengero z'inyanja ageze ahangaha ku nkengero ni harehare hakuno Madamu Samaki iracyaza kirama akabaraga nicyo gihe kugira ngo barebe ko bagera ku nkengero hakiri kare Marie Joseph! Stop. Stay. Marie Joseph! Ndasimbuka. You can't mean that. Ntabwo ibyo bintu wabikora mwana wanjye. I understand, but life is so precious. Okay, ndabyumva ariko ubuzima bwawe ni ingenzi. Ukeka ko ubyumva? You don't. Ntabwo ubyumva. Then tell me. The only opportunity I've ever wanted. Amahirwe yonyine nifuje. Byibura nuko nagira umuntu mwene wacu. Kagira umuntu mvuga tura nanjye mubarizwaho. Ngeze ahangaha narakunze. Mpura na Madamu Samaki. Inshuti yayo magara. Abo babaye abantu banjye. And I found you. Nyuma nawe ndakumenya. Father. Kuri data. You don't care about. Ariko ntabwo nyitayeho. Abandi bantu barankunda nabonye umusoro nkunda mbona Madamu Samaki wita ngo ni inyamaswa inkunda. Uwambyaye we ntabwo nyitayeho. Basi mama yirwe ngaragaze yuko ibyo ukeka wibeshye bishoboka bitese. Akurya kugira gutya amazi bari barafunze ararekurwa Madamu Samaki n'umusore binjira inyanja mu mazi baramanutse binjira amazi umusore nguwo Madamu Samaki nagira ngo bifite imbaraga zo kuvura Maskitias ufata igipimo Madamu Samaki ndayishaka Simple. Bo biroroshye. We take the mermaid. Mermaid murayirasa iguha ubuzima. Cyangwa urayireka ibeho. She saves mine. Nanjye itabara ubuzima bwanjye. Uhitamo ubwawe cyangwa ubwanjye. Nimba uri umubyeyi. What's your choice? Urahitamo nde. Nimba ko kugaragaza ko nibeshye unkunda reka tubirebe. Come get me. Nimanuka muri ariya mazi ndapfa ariko Madamu Samaki yantabara. Ariko niba yirasa nawe barayifata uzaba witeka ubwo ngewe mfi ubwo twembi nitwabaho urahitamo kimwe yinjiye amazi kobwa yaramanutse mu mazi uko yakamanutse mu mazi ntago yabaho ntago wamanuka iyo ntago wamanuka mu mazi nk'ariya ngo ubeho Nyagasani igipimo ndagifite mwami oya murekeraho uguhitamo kwari kubiri arasa Madamu Samaki ipfe ubwo kandi umukobwa ari nawe apfe cyangwa se ayihorere itabara umukobwa kubera ko umukobwa nubwo yabaguye muri ariya mazi agiye gupfa Madamu Samaki ifite imbaraga zishobora kumuzura nako kumukiza umukobwa we yarakize umwami yahisemo umukobwa we yararimo arabwira umwana we ati mbabarira ngo ugaragarize ko wibeshye ngo ukunda ubwira kabiri nabwo dore ngo burarangira ukwezi hari akuba kunyuze mu zuba ntabwo ukwezi n'izuba bishobora kugongana izuba riri kure cyane kuko izuba ni rinini cyane izuba rigereranije n'isi no gufata inzu yose ukayigereranya n'agatenesi kari abana badunda nta hantu bihuriye rero Madamu
madamu Samaki irangije icaho n'ubundi ubwira kabiri iyo bubaye harongera agashira imyaka ni nyinshi kugira ngo buzongere bube hanyura igihe buri gihe cyose wabaye umwami ukomeye none ubu ngubu ubaye n'umugabo ukomeye ubundi wari umwami ukomeye koko ariko ubu noneho ugaragaje ubwira amato yose ahagarare amato yari yitambitse ubundi bwato butoya muyabwira ahagarare ibibaye birarangiye ubwo ibyo kubaho ko adapfa ku umwami Louis wa 14 ari nawe waje gusimburwa n'undi mwami Louis wa 16 mujya mwumva ari nabwo Revolution Française yabaga ubwami bukarangiriraho Ubufaransa bugahinduka repubulika ati koko padiri mbabarira nakoze icyaha izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nakoze icyaha kwita yicuza ibyaha urana na padiri umwami buri cyaha akoze ahita yicuza agashaka kuzarimbuka turenge gukora icyaha cyo kurengera urababariwe Only love is immortal, Majesty. ati nyagasani urukundo ni rwo rudapfa So, Captain Eve Captain Eve rero na Marie Joseph batangiye ubuzima bari kumwe ariko bajya gushaka Atlantis ahantu iherereye kugira ngo barebe ko babona inshuti yabo ya madamu Samake baturi hafi ndimo ndabyumva tura hafi turegereje tugiye kuhagera nimba bari hafi bakaba bagiye kuhagera yahise amanuka mu mazi ubwo bwami bwaburiwe irengero Atlantis bajya bavuga ko buba mu nyanja rwagati yaramanutse ko yakamanutse mu mazi mu mazi bamutembereze bamwereke wibuke madamu Samaki mufashe kuriya ngo abanahumeka mufasha no kugira ngo amenye guhumekera mu mazi nuko bamujyanye ubwo ngira ngo na filime nuko irangiye ndabakunda cyane cyane Imana bamera umugisha nibutse abantu bashaka kwamamaza kuri filime ni ibintu byoroshye uhamagara 078 9 3 3 rimwe ubundi tukatwika ubwo yari Savimbi nk'uko bisanzwe ciao ciao filime nuko irangiye fin Never possibly me. I took and I took and I took what you gave, but you never know.